Reka tuwasuhuze kandi tubashimire ko mwahisemo kurikira BTN TV muri gahunda zayo zose zitandukanye namwe kandi twibwire ko mumeze neza aho muri mu bikorwa bitandukanye hari abari mu mujyi wa Kigali tuzi ko muri mu rugo kandi mukomeje kwirinda nyaboneka mukomereze aho ngaho hanyuma abari hirya hino mu ntara zitandukanye z'igihugu hari abari iburasirazuba iburengerazuba hari abantu bari mu majyaruguru ndetse hari n'abari mu majyepfo twizere ko mukomeje kumererwa neza kandi mukomeza no kwirinda icyorezo cya coronavirus kuko buriya kwirinda biruta kwivuza rero mbahaye ikaze mu kiganiro ukuri kuriho murabizi ko ari ikiganiro cya BTN ikiganiro kivuga ku buzima butandukanye kikavuga kigasesengura ingingo zitandukanye zifite aho zihuriye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi imibereho n'imibanire ubuzima bw'umuryango iyo tuvuze umuryango rero bijya tuvuze wa undi muto n'umugore n'umugabo n'abana babo ndetse n'ababyeyi n'abaturanyi n'umuryango mugari nawo tukavugaho tuvuze imbaga ngari y'abanyarwanda mu buzima bwacu bwose mu buzima bw'igihugu byaba ibijyanye n'ubuzima byaba ibijyanye n'umuco ndetse n'ibindi je rero iyo kuyobora ikiganiro nuko bisanzwe ndi Jean de Dieu Byukusenge birumvikana hanyuma mugenzi wanjye Musabyimana Joseph akaba ari kubafasha mu gusemura ako bantu bumva ururimi rw'amarenga birumvikana hanyuma uyu munsi rero mukamugiye kumbaza muti mbese turaganira kuki mu kigiye turimo ndetse ntihashize igihe gito hagiye kugera hafi umwaka mu isi hadutse icyorezo cya coronavirus cyatangiriye mu mujyi wa Wuhan mu Bushinwa hanyuma mu kwezi kwa gatatu hafi aho nibwo cyageze mu Rwanda ariko amakuru twagiye twumva uburyo cyagiye gikwirakwira hirya no hino uburyo abantu bagiye bafatwa nacyo abo cyagiye gihitana ndetse n'ibindi byagiye bikwirakwira binyuze mu buryo bw'amakuru tukaba dushaka kwibaza ngo mbese mu by'ukuri amakuru ku cyorezo cya coronavirus agera ku bantu bose ni ikibazo nakibaza kandi cyo tugiye gusesengura uyu munsi mbese amakuru kuri coronavirus agera ku bantu bose kandi icyarimwe murabizi iyo tujya gusesengura mu kiganiro cyacu ukuri kuri hoto dufite abantu twatumiye kugira ngo tubiganireho tugende twunganirana kandi tubijyaho inama uyu munsi rero tukaba twatumiye undi muntu nanone udasanzwe umuntu witwa Mugabo Bob akaba ari umunyarwanda birumvikana muraza kumenya byinshi ariko icyo twakongeraho nuko afite ubumuga bwo kutumva ndetse no kutavuga reka mukanye tumuhe ikaze hanyuma namwe mudukurikiye nyine mugende murushaho kunezezwa n'ikiganiro cyacu Bob tubare ikaze murakoze turagira ngo rero mutangire mwibwira abantu badukurikiye bakurikiye ikiganiro cyacu ikiganiro kuri kuriho iyo tuvuze kwibwira Bob ni muntu ki afite imyaka ingahe hanyuma uze no kongera kutubwira ibijyanye n'umuryango mubamo wa RNUD tubare ikaze murakoze cyane murakoze kuntumira mbere ya byose ndabifuriza umwaka mushya wa 2021 amazina yanjye nitwa Mugabo Bob Emmanuel aba mfite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ubusanzwe ndi umujyanama muri bodi y'umuryango w'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga nkaba nabwo ndi n'umujyanama muri UPCRS cyangwa umuryango urwanya sida ubita UPCRS nyarwanda ariko ubusanzwe ndi umukozi kora mu bijyanye na accountant nkaba nkora muri banki yo bita Zigama CSS mfite umugore n'abana batatu abafite imyaka 39 murakoze aha
urakoze cyane tuguhaye rero ikaze mu kiganiro cyacu twizere ko uri buze kumva uguwe neza twashatse gusesengura ingingo ikomeye cyane uyu munsi ijyanye n'uburyo abanyarwanda cyangwa se abantu muri rusange bamenya amakuru cyane cyane ku makuru ajyanye n'icyorezo cya coronavirus. Nawe rero udukurikiye muri uyu mwanya tukubwire ko muri iki kiganiro ushobora kuza kugiramo uruhare, ushobora kohereza ubutumwa bugufi kuri nimero ya telefone uri kubona kuri televiziyo yawe, kandi twanayivuga ni 0 7 8 4 6 4 6 3 9 aho niho ushobora kohereza ubutumwa kugira ngo dusangire ijambo muri iki kiganiro cyacu, kandi tubwire ko ku buhanga bw'ibyuma hari Trésor Ntwari. Aha, tugaruke rero muri studio Bob. Ubundi warutubwiye ko ukora muri bank, hari utuntu abantu bagenda bibaza ku buzima bw'umuntu ufite ubumuga, cyane cyane ubumuga bwo kutavuga ndetse no kutumva. Ubundi abantu batavuga kandi batumva biga byose ukora muri bank warize, biga bate bigana n'abandi bigenda bate? Birashoboka. Ubusanzwe iyo ufite ababyeyi bumva bazi agaciro k'ishuri biroroshye cyane, baragufasha. Nanjye navutse numva, ariko ngira ubumuga bwo kutumva no kutavuga mfite imyaka 7. Ariko ababyeyi bo barabyumvise ko ngomba kujya kwiga, ndagenda niga mu ishuri ry'abumva n'abatumva. Nagerageza gukoresha gusoma iminwa nkumva, ariko biragoye, ariko nagerageza bigashoboka. Ubusanzwe njye mfite masters mu bijyanye na accounting na finance. Nk'uko nabivuze, ubusanzwe nkora accounting muri banki ya CSS Zigama. Nk'uko muvuga ngo umudefu cyangwa umuntu ufite ubumuga bwo kutumva birashoboka, birashoboka nanjye ndakora kandi birashoboka. Urakoze cyane. Ubwo rero tukiri aho ngaho, buriya hari ukuntu kwiga birumvikana ko umwarimu mu kigihe turimo hari gahunda zitandukanye zo kuvuga ngo habeho inclusive education cyangwa se habeho uburezi budaheza, aho hashishikarizwa abarimu kumenya ururimi rw'amarenga, kumenya uburyo bakigisha wa mwana ufite ubumuga kandi akajyana n'abandi. Mu gihe wigaga, imbogamizi wabonagamo cyane cyane ko abarimu bari bataramenya uko byakorwa, imbogamizi wabonaga ni izihe? Murakoze cyane. Imbogamizi njye nahuye nazo ni uburyo bwa sisiteme ya education yari irimo. Mbere ntabwo ururimi rw'amarenga rwashobora gukoreshwa mu ishuri. Uzi ko twize Butare na za Nyamirambo, niho hantu hari hafite amashuri y'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, ariko twe twagiye tujya no mu mashuri y'abumva. Twe twakurikiraga mwarimu. Wagira ikibazo ukabaza umunyeshuri mwicaranye akavuga ati mwarimu avuze igiki, noneho agahita gusobanura ugahita wumva. Nuko ibindi byose tugakora ubushakashatsi mu bitabo tugasoma tugashobora kumva byoroshye. Wamara kumva byoroshye wakora ikizamini ugatsinda. Nibyo byamfashe ngere kugenda tsinda primary, secondary na university, ubu nkaba mfite masters. Ariko abandi nanjye turatandukanye. Abadefu bafite cyangwa bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bafite ibyiciro bine. Icya mbere, ashobora kuba yaravutse afite ubwo bumuga bwo kutumva no kutavuga nta kantu na kamwe yumva, nta n'akajwi na gato gasohoka. Icyiciro cya kabiri ni umuntu wavutse akavuka yumva agahinduka ufite ubwo bumuga bwo kutumva no kutumva no kutavuga nko mu myaka 2, imyaka 3 aho ngaho. Icyiciro cya gatatu ni umuntu wavutse yumva agahinduka ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ageze mu myaka 7 kuzamura, nk'uko nanjye nabivuze, ni kimwe nanjye. Ikindi cyiciro cya kane ni uwo bita partial hearing cyangwa umuntu wumva igice kimwe.
uruhande rumwe rukaba rwumva urundi rukaba rutumva cyangwa bakabyita hiring mu cyongereza kindi mu bundi buryo babivuga ibyo byiciro byose kwari bine biravuga ngo bakoresha ururimi rw'amarenga gusa ariko bamwe tugerageza gusoma iminwa bigashoboka ariko hari nabo babikomereye nkanje ubusanzwe nkoresha iminwa ariko abandi bakoresha ururimi rw'amarenga gusa ubwo rero iyo ugiye mu ntuza mu ishuri ririmo inclusive ukoresha gusoma umunwa ukagisoma iminwa biroroha cyane ukabushobora kuwiga ukumva ugatsinda birashoboka rwose aha none ubu ngubu imibare imibare y'abantu bafite ubumuga bwo kutumva mu Rwanda iyo mugiranje umuntu abanga niki bose murabazi ubusanzwe kera mwi mu ibarura ry'abaturage tugera mu 30,000 hafi aho n'utundi twiyongereyeho ariko mbere ntabwo babaze abana hari abantu benshi batabaze n'ubu bashobora kuba barakuze nabo batabaze bongeye kubara baba benshi none bakiyongera bikarenga 30 niyo mpamvu rero tuba dusaba kugira ngo ibarura ry'ubutaha rizakorwe neza none tumenye ni bangahe tugira imibare ihagije ariko bizadufasha kumva uko bafite ubumuga bangana murakoze cyane rero ngiyo imibare cyangwa se nicyo twavuga ku bijyanye no kumenya umuryango wafite ubumuga bwo kutavuga ndetse kugira ngo abantu bamwumve ururimi rw'ikibazo kandi harebwe uko bakorerwa ubuvugizi rero uyu munsi twashatse kuganira nawe ku bijyanye n'uburyo mumenya amakuru ku cyorezo cya coronavirus kuko hari uburyo abantu bagenda bamenya uko kigenda gikwirakwira abantu bakamenya uburyo cyakirindwa abantu bakamenya uburyo aho kigeze ndetse n'amakuru yandi bavuze bati abantu bo mu rugo abantu babyuke ntibarenga hanga mwebwe mumenya amakuru bute abantu batumva bamenya gute amakuru ku bijyanye na coronavirus murakoze cyane abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bamwe na bamwe bazi gusoma ubusanzwe iyi nama y'abaminisitiri yasohoye imyanzuro cyangwa amatangazo abantu abenshi barasoma ariko hari n'abatazi gusoma twe nk'umuryango w'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga nk'ejo mu gitondo turagenda tukareba ya matangazo tukayahindura mu rurimi rw'amarenga tugakoramo video noneho tukayisangiza abandi kuri WhatsApp bagashobora kuyumva tukabohereza message ku buryo barabyumva ku buryo bworoshye kubera ko ushobora kubaza mugenzi wawe ngo nsobanurire ashobora kukubeshya mugenzi wawe ariko igihe dukoresheje video tukayohereza abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga babyumva vuba vuba ntibashobora kujya kubaza undi muntu twe rero dukora ibyo bintu dufite amakamera arahari noneho ku buryo dukora ayo mavideo tukayahindura tugahindura imyanzuro y'inama y'abaminisitiri tukayishyira mu marenga tukayohereza kuri WhatsApp bakabisoma bakabyumva ubwo buryo rero nibwo bubafasha gushobora kumenya kwirinda covid kimwe n'abandi banyarwanda nibajije uko mu bigenze urumva yari imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yasohotse mukabona itangazo biroroshye ko umuryango wafite ubumuga bwo kutavuga bo bafata ayo makuru nyine bakayashyira mu rurimi rw'amarenga umuntu utumva aba mu buzima busanzwe kimwe n'abandi agenda mu muhanda ajya ku isoko bigenda bite kwa kundi tuba turi mu bantu bakavuga bati munyuri hariya bakavuga bati abantu bakarabe bakavuga bati umuntu yambare neza ugasanga rwo biba ngombwa ko umuntu ayoboza mubigenza gute ese ntibibagora cyane iyo nayo ni main challenge cyangwa ni imbogamizi dufite ikomeye hari n'igihe uhura n'umupolisi wenda wambaye agapfukamunwa nawe ukambaye communication cyangwa kumvikana bikagorana ariko iyo turebana ku munwa dushobora kumvikana
ariko yagapfukamunwa gahari nta kintu wakumva nta kintu ntabwo mwakumvikana ariko ibiterwa n'umuntu igihe association yacyo cyangwa umuryango wacu wakoza ku kavideo akatwereka uburyo tugenda tukurikiza amabwiriza cyangwa uburyo ibintu bigenda step by step ibyo byose bidufasha kwirinda coronavirus ibisanzwe ni kimwe n'abandi banyarwanda birashoboka tuvuye aho ngaho rero tuvuye aho wenda mu nzira no mu buzima busanzwe usanga yo hari amakuru mashya kuri coronavirus umuntu yumva radio akayivaho akajya kuyindi akaba televiziyo yuvuga amakuru akavuga ati reka nje kumva ibya coronavirus aho bigeze mwebwe ari amakuru ava muri RNUD abahagije ku bantu bafite ubumuga cyangwa hari ukuntu mubona byakabaye bigenda kugira ngo nabo babone amakuru kimwe n'abandi amakuru ava muri RNUD abahagije kuko twe dukurikiza imyanzuro yose ihari birashoboka ko RBC na Minisiteri y'ubuzima bashobora gusohora andi matangazo menshi atandukanye buri munsi byaba byiza ko badufasha nayo akajya ahindurwa mu rurimi rw'amarenga nka twafite umuga bwo kutumva no kutavuga tukabyumva byoroshye ariko byaratugoye ejo bundi uburyo bagenda bishyura bavuga ibintu byo kwishyura mu modoka bya police ibintu nk'ibyo twe byaratugoye kuko twe ntabwo twabyumvaga ariko byashobora kudufasha ariko ubusanzwe amakuru yose iba yahinduye bakayishyira mu rurimi rw'amarenga abafite ubumwe bwo kutumva no kutavuga byadufasha aha tugarutse inyuma gatoya hari ukuntu usanga urugendo rwo guhindura imyumvire kwereka abanyarwanda ko gukoresha ururimi rw'amarenga mu buzima bwose ari ngombwa kandi ari ingenzi uyu munsi mubona bihagaze bite ese muracyakomeza kugenda mwishakashakiriza cyangwa hari ukuntu mubona hari abandi bagira uruhare mu kugira icyakorwa kugira ngo namwe mugire amakuru ubu biracyakomeye kuko urabona turacyari mu ntangiriro turacyakora ubuvugizi birashoboka ko mu gihe kizaza wenda guverinoma amatangazo yose azajya asohoka bazajya bahamagara wenda nk'umuntu cyangwa se bakadufasha kuyahinda mu rurimi rw'amarenga cyangwa se bagasaba RNUD kuko RNUD ifite ubushobozi buke yapfe nta bushobozi ifite bwo kuba yahindura yose kuko ikora mu buryo bwo kwitanga tugakora tugakora muri ubwo buryo ariko biba bigoye kugeza amakuru ku bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bose ariko twe turagerageza ariko hagenda habamo imbogamizi zirahari hanyuma reka tuse nawe tujya gufata dutere akajisho ku makuru mashyashya ajyanye n'ingamba zafashwe n'inama y'abaminisitiri muri iyi minsi hari inkuru ya mugenzi wacu Kevin Christian yakozwe nyuma y'uko inama y'abaminisitiri ifashe imyanzuro yo gushyira umujyi wa Kigali muri gahunda yo kuma mu rugo hanyuma turagaruka tuganira niba Trésor yari yabashije kubona iyo nkuru yadufasha hanyuma tuyirebe tuze kugaruka tugira ibindi tuvuga Trésor Guma mu rugo nk'umwe mu myanzuro yajyaga ifatwa n'inama y'abaminisitiri mu rwego rwo gukumira ikwirakwira rya COVID-19 hambere wasangaga nyuma yo gufata uyu mwanzuro benshi barasohokaga mu mujyi wa Kigali baciye iz'ubusamo ibyashoboraga gushyira ubuzima bwabo mu kaga nyuma yaho kandi iyo hafatwaga umwanzuro wo gusubika ingendo bugakishirwa mu bikorwa byateraga abaturage kwivuvuta bavuga ko imyanzuro bayiturwa hejuru nibahabwe umwanya wo kubanza kwitegura ishyirwa mu bikorwa ryayo dore ko yasohokaga mu gicuku ari n'ababimenyaga mu gitondo ibi bitandukanye n'imyanzuro yo kuri uyu wa mbere tariki ya 18 Mutarama abatuye mu mujyi wa Kigali wanashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo bahawe umunsi umwe wo guhaha ndetse no gutaha ku bari batari mu ngo zabo ibi byatumye gare ya Nyabugogo mu gitondo yari yamaze kugeramo abashaka kwerekeza mu nta guma mu rugo nk'umwe mu myanzuro yajyaga ifatwa n'inama y'abaminisitiri mu rwego rwo gukumira ikwirakwira rya COVID-19 hambere wasangaga nyuma yo gufata uyu mwanzuro benshi barasohokaga mu mujyi wa Kigali baciye iz'ubusamo ibyashoboraga gushyira ubuzima bwabo mu kaga
Nyuma yaho kandi iyo hafatwaga umwanzuro wo gusubika ingendo bugacishirwa mu bikorwa byateraga abaturage kwivuvuta bavuga ko imyanzuro bayiturwa hejuru nibahabwe umwanya wo kubanza kwitegura ishyirwa mu bikorwa ryayo dore ko yasohokaga mu gicuku ari n'ababimenyaga mu gitondo. Ibi bitandukanye n'imyanzuro yo kuri uyu wa mbere tariki ya 18 Mutarama abatuye mu mujyi wa Kigali wanashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo bahawe umunsi umwe wo guhaha ndetse no gutaha ku bari batari mu ngo zabo. Ibi byatumye gare ya Nyabugogo mu gitondo yari yamaze kugeramo abashaka kwerekeza mu ntara. Rubingi Sapidance umuyobozi w'umujyi wa Kigali akaba yatangarije BTN TV ko impamvu bagiye kubanza gufasha abagutaha ari ukugira ngo babarinde guca mu nzira zitemewe aho bashobora guhuriramo n'ibyago. Yego, nibyo ko mwabibonye ko inama ya ministri yafashe icyemezo cy'uko umujyi wa Kigali ujya muri guma mu rugo. Uyu munsi tubona abaturage benshi baje hano muri gare ya Nyabugogo bagana mu ntara zitandukanye. Icyo turi kubafasha ni ukugira ngo tubashakire amabisi bagende bagere aho bagana neza. Ubushize twagiye tubona aba baturage baca mu nzira zitemewe, twagiraga ngo rero icyo kibazo kitongera kuba. Uko mubabona bagiye bahagaze bakurikije intara bajyamo, noneho natwe turi kuzana amabisi kugira ngo abajyane tugakorana n'intara aho bagomba gushyika kugira ngo babakire babaganishe mu turere batukamo bagiye gukora yaguma mu rugo. Bamwe mu bagane na BTN TV batangaje uko bakiriye iki cyemezo cyo kubafasha kubona imodoka ziberekeza mu ntara bagiyemo. Ibyishimo twagize kuko n'ubundi byanga byakunda kuko twari turi mu ntara twari twahangayikijwe n'ukuntu turi bugere iyo tujya. Gusa twanezerewe ntacyo twashinza igihugu cyatugiriye neza. Turishimye kuko natekereza ko kuba tugiye kujya bagiye kuduha imodoka tukajya mu ntara biradufasha kuko ntabwo wakwicara nanone i Kigali utari gukora. Twabishimye ni ukuri, nabyo nabyo twishimye ni ukuri, kandi Imana ibahe umugisha. Igikorwa cyiza leta yakoze yo gushyiraho imodoka zitwara abantu mu ntara aho bagenda bajya kugira ngo abantu barusheho gukomeza kutabangamirwa kugira ngo bakomeze kwirinda icyorezo cya COVID-19. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali bwana Rubingi Sapidance yagize ubutumwa agenera abatuye umujyi wa Kigali washyizwe muri gahunda ya guma mu rugo mu gihe cy'ibyumweru bibiri. Tuma na gerera Abanyakigali nibyo turi kwese muri guma mu rugo nuko bigaragara ku ishyamba siryeru. Ishyamba siryeru coronavirus irahari, imibare irabyigaragariza, ari abandura, ari abitaba Imana, dutwara abantu benshi. Ubutumwa rero ni ukugira ngo buri muntu wese akomeze yirinde yubahiriza amabwiriza nk'uko akubiye mu byemezo by'inama y'abaminisitiri. Ufite ikibazo icyo ari cyo cyose, yaba ari ikibazo cy'imibereho, yaba ari ikibazo cy'uyumvagize ibimenyetso wenda byo kuba yandura, bimenyeshe inzego zimwegereye. Hari imirongo ya telefone yashyizweho, hari abamutwarasibo baba babegereye. Ikibazo cyose aba yakigaragaza kugira ngo ahabwe ubutabazi bwihuse. Ariko twese dukomeza kuguma mu rugo mu byumweru bibiri nta kabuza tuzabitsinda nitwubahiriza ariya mabwiriza. Uretse gahunda ya guma mu rugo igomba kubahirizwa mu gihe cy'ibyumweru bibiri mu mujyi wa Kigali, izindi ngamba zigomba kubahirizwa harimo ko ingendo mu mujyi wa Kigali zibujijwe haba kuva mu rugo ndetse no gusurana, ingendo hagati y'umujyi wa Kigali n'izindi ntara ndetse no hagati y'umujyi wa Kigali n'uturere dutandukanye tw'igihugu nazo zirabujijwe, ingendo mu modoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange zirabujijwe. Abakozi bose baba ba leta n'abikorera bazakomeza gukorera mu rugo hifashishijwe ikoranabuhanga. Ibikorwa by'ubucuruzi byafunzwe, amaresitora azajya atanga serivisi zo kugeza ku bantu ibyo bakeneye babitahana, amashuri yose harimo na za kaminuza nayo yafunzwe, insengero zafunzwe, gusa ikibuga mpuzamahanga cya Kigali kizakomeza gukora, ibikorwa by'ubukerarugendo bizakomeza gukora, hoteli zizemerewe kwakira abantu gusa, ndetse n'inama za ngombwa zibanje kubihererwa uruhushya rwanditswe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB. Ni mu gihe ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi nabyo bizakomeza mu rwego rwo gukomeza gutunganya igihembwe cy'ihinga. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Arakoze Ibarushimwe Kevin Christian. Hanyuma tubwire ko iki kiganiro ari ikiganiro ukuri kuriho, aho turi gusesengura niba aya makuru ajyanye n'icyorezo cya coronavirus agera ku bantu bose mu mbaga ngari y'abanyarwanda. Hakaba harimo abantu bagera ku 30 bafite ubumuga bwo kutumva ndetse no kutavuga, aba nabo bakaba bakeneye kumenya amakuru, bafite uburyo bahererekanya. Nibyo twashatse kuganira uyu munsi, ariko tunareba mbese n'iki cyakorwa
kugira ngo inzira yo kugezaho amakuru inzira yo gusangiza abanyarwanda bose amakuru igende inoga kandi ibe mu mwanya wayo. Niyo mpamvu twatumiye umutumirwa wacu uyu munsi akaba ari mugabo Bob Emmanuel, akaba ari umuntu ufite ubumuga bwo kutavuga ndetse no kutumva, akaba ari mu nama nkuru y'umuryango w'abafite ubumuga bwo kutavuga mu Rwanda RNUD, kandi akaba n'umunama n'umujyanama none mu ihuriro ry'imiryango y'abafite ubumuga yo kurwanya icyorezo cya SIDA ndetse n'izindi ndwara. Bobo rero umaze kumva amakuru cyangwa inkuru yakozwe na mugenzi wacu Kevin Christian ku munsi Kigali yarigiye muri Guma mu rugo. Ari amakuru namwe niko mwayamenye cyangwa mwabonye gusa itangazo ry'inama y'abaminisitiri. Mbese urebye iyi nkuru wumvise hari ikintu yongereye ku byo wari uzi kandi wari wafashe? Murakoze cyane. Mbere ya byose mu gitondo abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga nabo bisohokeye nk'abandi basanzwe bajya gutembera, hari abashakaga kujya mu giturage mu rugo nabo bari bahari, kimwe na Nyabugogo nabo bari bahari nk'uko mwabivuze. Twe turabizi ariko nabo bari bazi uburyo bagomba kwirinda coronavirus, birashoboka ko bashaka gutaha mu rugo bari baha, ariko abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga iyo tubahaye iyi video irimo ururimi rw'amarenga bibafasha kumva vuba kandi bagashobora no kwirinda neza. Kuva muri 2020 kugeza muri 2021 nta muntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bigeze arwara covid, bisobanura ko natwe twirinda cyane kandi tukabyumva. Kwe icyo dusaba leta ni ukwibuka ko natwe bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga duhari, niba hari imyanzuro ifashwe natwe bakadufasha kugira ngo natwe iyo myanzuro ihinduke mu rurimi rw'amarenga, natwe abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga mu 2030 dushobore kumva kimwe n'abandi banyarwanda. Urugero nk'ejo bundi imyanzuro yafashwe mu gitondo wabonaga polisi ifata za modoka zigenda zivuga uburyo abantu birinda covid, ariko kareba uburyo bukorwamo umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ntabwo yashobora kubimenya kuko iyo yabonaga bivuga muri iyo mikoro gusa ko ntacyo yashobora kumva. Ubwo rero ibyo nabyo bikaba bikomeye cyane. Icyo rero dusaba, turasaba BTN itangazamakuru gushyiraho abasemuzi igihe imyanzuro yasohotse vuba vuba ikaba ishobora gusobanurwa mu rurimi rw'amarenga natwe tukayumvaho bigashobora kudufasha. Noneho tugashobora kuyihindura n'abandi bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bari mu cyaro bagashobora kubyumva, kuko abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bakurikira televiziyo kurusha kumva radiyo, kuko igihe umusemuzi ari kuri televiziyo biroroha cyane kandi bidufasha kumva vuba vuba. Ariko ndagira ngo uzi yuko kuri BTN rwose ibintu bimeze neza, niyo mpamvu twabatumiye kandi abantu bafite ubumuga bwo kutavuga bakurikira BTN neza. Ndagira ngo uzi ko amakuru yacu ya buri munsi saa tatu z'umugoroba baba badukurikiye kandi bikaba bimeze neza. Aha, ariko hari ikindi nibajije, buriya ririya tangazo rya polisi niba bavuga bati bafata ya mikoro bakajya mu muhanda bakabwira abantu amatangazo bavuga bati abantu bose bajye mu rugo bigende gutya, arahandi hantu mwamwarabonye cyangwa muri experience mufite hari ukundi kuntu byakorwa ku buryo abantu bose babyumva ariko n'abafite ubumuga bakabyumvira rimwe? Yego, birashoboka ko polisi ishobora gukoresha umusemuzi nabo ubwabo tukabahugura n'ururimi rw'amarenga
kuburyo bashobora kumvikana n'abafite umwe bwo kutumva no kutavuga. Iyo tubahuguye ururimi rw'amarenga bakarumenya biroroha cyane. Cyangwa se igihe tubataruzi cyangwa bakoresha nk'umusemuzi. Byadufasha. Naho gukoresha mikoro mu defense ufite ubumwe bwo kutumva no kutavuga yabyumva gute. Icyo dusaba turavuga nk'abantu bo mu giturage n'abaturanyi bose bagomba kumenya ko umuntu ufite umwuga wo kutumva ahari bakabashobora kumubwira amatangazo cyangwa andi makuru. Ariko uyu munsi polisi iravuga ngo guma mu rugo, none umuntu ufite umwuga wo kutumva no kutavuga azabyumva gute? Ubwo rero nticyagiye umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ahita abyihorera akigendera akabona ko ari nta kibazo. Ariko byadufasha bihindutse byabafasha birangirana ku kibazo cya serivisi zitandukanye zitangwa aho abantu bagenda basanga bajya gusaba serivisi, hari kwa muganga, hari muri banki, hari ku mashuri, hari kuri muri polisi nk'aho n'ahandi hatandukanye. Buriya mubona igituma cyangwa icyo mwashingira muvuga muti aho hantu hose yaba umusemuzi cyaba ari iki? Ni communication cyangwa se gushyikirana. Ntabwo bishoboka gusaba serivisi umuntu mudashobora kumvikana cyangwa mudashobora guhuza. Birakomeye cyane. Rimwe na rimwe nko muri COVID abantu benshi biyambariye masque cyangwa udupfukamunwa. Umuntu ufite umwuga wo kutumva no kutavuga mwavugana gute se wambaye agapfukamunwa? Birakomeye. Ariko biba byiza gusobanurira umuntu ufite umwuga wo kutumva no kutavuga agashobora kumva noneho serivisi gusaba ukayimuha neza byadufasha. Nk'ejo bundi hari umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga wahuye n'ikibazo, yaragiye agiye kugura amayinite, kugura miti, hanyuma aravugana na wa muntu ucuruza amayinite ariko biramugora cyane. Umuntu ufite umuga bwo kutumva no kutavuga aramubwira ati manura agapfukamunwa tuvugane. Nyuma mu gihe kikamanura imodoka ya polisi ibirahasesikaye tufata wa muntu ihita imushyiramo. Urumva ko nicyo ari ikibazo gikomeye. Ubwo rero polisi nayo hari uburyo ishobora kumva gake gake abafite ubumwe bwo kutumva no kutavuga, ikumva n'imbogamizi zayo ku buryo zabo, ku buryo ibyo bintu byagenda kugurwa neza. Nk'ubu icyo gihe iyo ibanza kuba zikumva ubusobanuro bakagombye kumva icyo umuntu bamuhoye ntibahite bamushyira mu modoka ngo bamutware. Ni kimwe n'umuntu ufite umwe wo kutabona. Mbese ushobora kubona wamuyobora gute? Ko bisaba ko umufasha social distance washobora kuyubahiriza gute? Ko bisabwa ko umufata? Uramufata ukamuyobora ukamujyana. Ubwo rero bavuga ngo sigamo metero imwe, ubwo se wayisigamo gute? Urumva ko wamuyobora gute? Metero wayisigamo gute? Urumva ko bikomeye. Ubwo rero bisaba kumenya umuntu, bikamenya n'ubumuga afite. Hari abantu bafite ubumuga bwo twakwita buri special. Nimudufashe, nibadufashe rwose pe, ibintu birakomeye nibadufashe. Turabafasha, nicyo gihe cyatumye tugira gahunda nk'ingi tukategura ibiganiro. Hari abantu batangiye kohereza ubutumwa, kuri BTN. Hari uwavuze ngo yitwa Ange, ikiganiro cyanyu ndagikunda kandi ndagikurikira, mperereye i Rubavu. Uwo mugabo ibyo asobanura birumvikana pe, ntabwo najyaga ntekereza ko umuntu ufite ubumuga bwo kutavuga agira imbogamizi zigeze nk'aho ngaho. Ange, urakoze cyane. Ntabwo ari Ange gusa, ahubwo hari n'abandi batatekereza ko iki ari ikibazo mu baba ari abaturage muri rusange, baba ari abantu bashyira mu bikorwa imyanzuro ya Leta, harimo na polisi, harimo n'abandi. Hari abatatekereza ko icyo ni cyo cyaba ari ikibazo kandi ntibumve n'uburyo babyitwaramo. Hari undi uhereje ubutumwa aravuga ngo nitwa Uwasinga Claudine, nkunda ikiganiro ukuri kuriho, mwakoze cyane kututumira. Umutumirwa kandi arashoboye, urakoze cyane Claudine. Niba hari n'undi ufite ubutumwa nawe twabwakira, ariko ari nako tugenda tugaruka mu buryo amakuru agera ku bantu
bafite ubumuga bwo kutumva ndetse no kutavuga by'umwihariko amakuru ku cyorezo cya coronavirus. Dufite rero abafatanyabikorwa mu kiganiro cyacu harimo ahupa.net. Ni urubuga ushobora guhahiraho ibyo ushaka cyane cyane muri iminsi abantu bose bari mu rugo mu mujyi wa Kigali ushaka kuvuga uti nice iwanjye mu rugo ngafata telefone ngahaha kandi ibyo nguze bikangeraho ukagura kuri ahupa.net. Reka Trezora dufashe atugezeho ubutumwa bwa ahupa. Muraho neza. Bazaniye amakuru meza. Waruzi ko ushobora kuba wahaha aho uri hose mu gihugu hanyuma tukabikugezaho mu gihe gito cyane. Nta kindi bigusaba, ushobora kuba wadusura kuri website yacu kuri www.ahupa.net cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri nimero iri hasi. Ubundi ukihahira kandi byoroshye cyane, twandikire hanyuma tubikugezeho aho uri hose. Aha turagenda rero turakomeza kugenda tuganira hanyuma abantu bafite ubutumwa bakomeza kohereza abahamagara bo barabaretse niura uwohereza ubutumwa nibwo tubasha gusoma muri iki kiganiro cyacu. Turi hamwe rero na Bob Mugabo, akaba ari umunyarwanda, umugabo ukuze w'imyaka igera kuri 30 hanyuma akaba afite umugabo wo kutumva, akaba afite masters mu bijyanye n'icungamutungo ndetse na finance niko babyita. Turamo rero mu kiganiro ariko agenda dusangiza ubuzima bw'abantu bafite ubumuga bwo kutumva cyane cyane muri iki gihe tugenda duhererekanya amakuru ku cyorezo cya coronavirus. Hari ikintu kitwa guma mu rugo. Guma mu rugo si ubwa mbere abanyakigali bayigiyemo, hariyo twagiyemo twese igihugu cyose abantu bajya mu rugo, ariko hari utubazo twagiye tubaho abantu bavuga bati muri guma mu rugo twahuriyemo n'ibibazo ibi n'ibi, hakaba abantu none bagira ibibazo byihariye. Mbese abantu bafite ubumuga bwo kutavuga, hari umwihariko wabonye w'ibibazo bagize mu gihe twari muri guma mu rugo ya mbere ndetse bishobora no kubaho uyu munsi abikigali bari muri guma mu rugo? Urakoze cyane. Hari utubazo turahari dukomeye, hari imbogamizi nyinshi zi ubundi mu kwezi kwa gatatu gushyira ukwezi kwa kane guma mu rugo yabayeho. Ariko abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bamwe na bamwe bagiye babura ibyo kurya. Kuko akazi karahagaze, kuko bataburanga amafaranga yo kujya kwishyura ibyo kurya ngo arye. Ariko leta yagerageje gutanga amatangazo abantu igiye kubishyura ibyo kuyishyura ibyo kurya, ikabwira ati turabaye ibyo kurya. Ariko abantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ntabyo bamenye, amakuru bari kuyakura he? Abandi bantu bakaza bagafata ibyo kurya bakagenda, ariko umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga we abenshi baragiye basanga n'ibyo kurya byarangiye. Urumva rero icyo ni ikibazo nacyo twahuye nacyo. Abafite umwe bwo kutumva no kutavuga bagerageza twagerageza kubashakira wenda uburyo tubashakira udufaranga wenda tukabishyurira, tukajya tubohereza bamwe kuri za mobile money tukaboherereza ubuzima bukendereye bugakomeza, niko twabikoze. Ariko birakomeye. Amafaranga aturuka he? Aturuka mu baterankunga twakoreshaga amaorganizasiyo afite ubumuga n'andi baterankunga, akaba ariyo mpamvu dusaba ko wenda leta yashyiraho nk'akabije kihariye k'abantu bafite ubumuga igihe wenda nka covid ibaye cyangwa se akaba n'iki kibazo nk'iki gashobora kudufasha ikibuka ko byabaye. Urugero ndibuka nka mbere habayeho Ebola yabayeho muri Congo, twe nta amakuru yarahari ko Ebola ihari, ariko twe bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga nta makuru twari dufite. Byagakwiye kuba byiza ko bashobora kuduha amakuru natwe tukayumva. Mbere byari bikomeye, ariko ubu amakuru tugenda tugerageza tukayabona, biradufasha bidufasha kwirinda iki cyorezo. Uvuze mu bihugu byo hirya y'u Rwanda, mpita nshaka kukubaza iki ngiki.
mu Rwanda turagerageza igihugu cyacu ubona muri gahunda zigenderwa abaturage bifasha abaturage igihugu cyacu cyo kitwaye neza rwose ntabwo twabura kugira ishema ry'uko u Rwanda ruba imbere muri byinshi ariko muri iki kintu cya inclusiveness cyo kudaheza imikoreshereze y'ururimi rw'amarenga uburyo mugenda mufashwa na serivisi z'igihugu mu ahandi hirya no hino muri Afurika wenda ariho duhera ntitwe tugiranye n'ab'i Burayi mubona hari ahandi mubona muvuga muti bigenda neza ku buryo mavuga muti u Rwanda rwahigira cyangwa aho duhagaze uyu munsi mubona u Rwanda rukiri imbere tugifite amahirwe murakoze cyane kuva kera mbere ya jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 kugeza muri 2000 u Rwanda rwari rufite ikibazo rufite imbogamizi muri serivisi z'ingenzi serivisi z'umutekano na serivisi zitandukanye ariko kuva muri mu 2000 gukomeza twagiye tubona abafite ubumuga bari kugenda buhoro buhoro bajya muri serivisi zo kudahereza zo bita inclusive nyuma bagenda bashyiraho n'urwego rubahagarariye rwitwa NCPD none n'ubu hariho n'umudepite ubahagarariye mu nteko ishinga amategeko ubwo bigaragaza ko ibintu birimo kugenda biza ubwo bivuze ko ubu ngubu u Rwanda rurimo kugerageza muri serivisi zose abantu bafite ubumuga ariko icyo dusaba ni ukugira ngo abashinzwe kubishyira mu bikorwa babikora uburyo leta itanye igitekerezo ivuga ngo bashyireho uburyo bwo gufasha abantu bafite ubumuga hari igihe ishyiraho umuntu ikamubwira ati wowe ukora ibintu bijyanye ufashe ukora ibintu byo gufasha abafite ubumuga ariko umuntu ntabikore akicara ntabikore ariko icyo twasaba abantu bashinzwe kubishyira mu bikorwa bakabishyira mu bikorwa nk'uko leta iba yabitekereje bizadufasha natwe ku buryo twatera imbere ku buryo twarusha n'ibindi bihugu aha ubu rero mu Rwanda nk'uko bivuze igihugu cyo cyashyizeho umurongo ibyo twita politiki yashyiraho umurongo hagashyirwaho amategeko hagashyirwaho amabwiriza abantu bagenderaho ariko ishyirwa mu bikorwa ugasanga byaza kuba ingorabahizi cyane ko wa muntu uri bubishyire mu bikorwa ntiyahuguwe kuri ku bikorwa bidaheza wa muntu ushyira mu bikorwa ibyo bintu si byo yize ariko ugasanga hari abandi bantu bavuga uti bakwiye gufata iya mbere bakayobora abandi mu gutuma umuntu ufite ubumuga bwo kutavuga ndetse no kutumva agira ubwo burenganzira nawe akawuhabwa mbese ni bande mwumva babigiramo uruhare mwavuga muti aba bantu bafasha abantu mukavuga muti aba bantu baramutse bahagurutse bagira icyo bakora ni bande muhamagara ni bande mubwira ko bagira icyo bafasha murakoze cyane faste imbere ya byose turabanza turebe mu nzego z'ubucamanza tujye mu rwego rwa polisi y'igihugu tujye mu nzego z'ubuzima ubwo rero tujye no mu ishuri none mu burezi urumva ko izo nzego zigera mu renge zirakenewe cyane zirakenewe kurusha izindi ubu hari abafite ubumwe bwo kutumva no kutavuga bafunzwe bari muri gereza babuze ubutabera kandi akoba bakaba baramufunze bamuhora ubusa rimwe na rimwe bakaba bamubeshyera urugero bakavuga ngo umuntu bakavuga ngo uriya muntu yibye barangiza bagahamagara polisi igahita imufata kandi muri babandi bo babeshye na warimu bagahita bamujyana polisi rero ntabwo ibiba yamenye iyo byaturutse niyo mpamvu mbere ya byose ubutabera bugomba kuza muri serivisi za ngombwa kugira ngo rwige ururimi rw'amarenga noneho bumenye uburyo bushobora kuyobora abantu bafite ubumuga muri rusange ntabwo ari abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga gusa ndavuga abafite ubumuga bwo muri rusange abafite ubumuga muri rusange ariko iyo turebye tureba ko communication ari cyo cyambere kandi communication nabwo tukibanda ku rurimi rw'amarenga cyane etwe rero turasaba gukora ubuvugizi nk'uko twatangiye turi gukorana n'amateleviziyo atandukanye
ubwo ni bigaragaza ko leta iragerageza kubyumva ikumva ibyo dushaka noneho icyazabishyira mu bikorwa ahuvuze ku ni leta n'inzego zayo kuzivuze ariko harabandi babitwa societe civile cyangwa se abantu babunganira leta mu bikorwa byayo umuntu ari uruhe ruhari bagira buto tuvuze amadini tuvuze imiryango itari ya leta nk'urugero hano kuri BTN TV tubabwira nuko amakuru ya BTN asemurwa mu rurimi rw'amarenga ariko kufatanye n'umuryango witwa Sewing Hand Rwanda umuhamagara gute abandi bantu bafatanye ibikorwa kugira ngo nabo batume amakuru batume ubumenyi batume serivisi zigera ku muntu ufite ubumuga Murakoze cyane mwabibonye serivisi nyinshi abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bagomba gukurikirana amakuru bagomba kumenya n'izindi serivisi z'ubuzima n'izindi zitandukanye ariko durasaba abafatanyabikorwa dusabe abanyamadini nabo bareba uburyo bafatanya na Sewing Hand Rwanda mu guteza imbere abantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga kugira ngo bagire access kuri services zose twebwe turasaba ko hakorwa uburyo bahakirwaho abasemuzi igihe hari service nko mu rusengero umusemuzi akaba hari no muzindi service kuko hari natwe dukunda gusenga nk'abandi ariko iyo tuje tukabura uburyo bwo kumva ibyo bishop cyangwa pasteur avuze biradukomerera biba bikomeye ariko Sewing Hand Rwanda n'ukuri nayo yashakije ko ibo mufatanya bikorwa natwe kandi mu buryo bwo guteza ururimi rw'amarenga mu Rwanda kandi ni byiza aha tujye gusoza rero ikiganiro cyacu tugana ku musozo kongere tukore ikigeranyo cy'ibyo twavuze dukurikije uko amakuru agera ku bantu bose kandi agashyirwamo imbaraga kugira ngo umunyarwanda wese ahari ayumve amenye uko agomba kwirinda icyorezo ndetse amenye n'uburyo yatabarwamo murasaba iki uyu mwanya muragisaba nde cyakorwa gute okay murumva ko itangaza amakuru nayo iri ni nk'umuyobozi wa kane ubundi umuyobozi wa mbere ni nyakubahwa perezida wa Repubulika umuyobozi wa kabiri ni inteko ishinga amategeko noneho nk'uko zigenda zikurikirana na n'itangazamakuru kaza ku mwanya wa kane nk'uko dukora ubuvugizi noneho ibintu byose tukabishyira ku mugaragaro nk'ubu abantu babibonye pe ubwo rero ibyo byose nituza tugafatanya tukagira ubufatanye kugira ngo abantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bashobore kubona serivisi kimwe n'abandi banyarwanda tuzabigera murakoze cyane murakoze reka rero dusoze ngushimire Bobo ngushimire umwanya mwiza duhaye ndetse n'ibitekerezo byiza cyane byuzuye ubuvugizi birimo guhamagarira abantu kumenya ko iruhande rwabo hari umuntu ufite ubumuga bwo kutumva ariko nawe akeneye amakuru kandi bakwiye kuyamuha ku gihe harimo ko abantu bashyira mu bikorwa imyanzuro itandukanye iba yafashwe harimo polisi harimo za nyiragutabara harimo wa mucuruzi harimo wa muntu nawe amenye ko umuntu ufite umugabo kutumva ahari kandi akeneye guhabwa amakuru ndetse n'ibindi twizere ko ubutandi twongera gutumira mu kiganiro cyacu uzaza kandi tukaganira murakoze zaza aha hanyuma dushimire umuntu wese wadukurikiye muri uyu mwanya umwanya wawe waduhaye ugakurikira iki kiganiro twizere ko hari amasomo ukuyemo tugamije ko mu gusesengura kwacu havamo amasomo atuma ubuzima buhinduka atuma ibyo watekerezaga wigira imbere kurushaho kandi twizere ko uzagukugira uruhare rukomeye mu gukomeza kwirinda icyorezo cya coronavirus ndetse ukayirinda n'abandi kugira ngo twese hamwe dufatanyije tuzabashe kuyitsinda ndashimira kandi mugenzi wacu Joseph Musabyimana wafashije abavandimwe wacu kugira ngo
ibikiganiro kibashe kugeraho mu rurimi rw'amarenga kandi tunashimira abafatanye ibikorwa bacu twa turi hamwe tubibutse ko iki gikorwa cyo gusemura ururimi rw'amarenga tuba dufatanyije n'abantu batandukanye harimo Sous Inganda Rwanda hakabamo na UPHRS ni ihuriro ry'imiryango y'abafite ubumuga cyane cyane mu kwirinda icyorezo cya SIDA ndetse n'izindi ndwara birumvikana ko n'icyorezo cya coronavirus kiba kijeho hanyuma ndashimira kandi na mugenzi wacu Trésor Ntwari uri ku buhanga bw'ibyuma bakomeje gutuma mu buryo bwa technique abadukurikiye babasha kumva ndetse no gukurikira ibyo twaganiriye byose. Gye rero uyu iki kiganiro ndi Jean de Dieu Byukusenge reka mbabwire ngo ikiganiro ukuri kuriho naho utaha. Bye bye.